Dumezo. Subscribe. Iyi mubona ni WhatsApp group aba Dumezo community. Niba utari muri iyi group ugomba gushaka link yayo cyangwa se ukambaza link yayo ukayinjiramo kuko ni ingenzi kuri wowe. Dore impamvu ugomba kuyinjiramo. Iyi group yoherezwamo platform nyinshi zigiye zitandukanye. Zabi zo gushora, zabi zo kwinjira ku buntu, zaba mining, zaba trading n'ibindi bigiye bitandukanye ariko byose byo gukorera amafaranga kuri internet. Ibyo sibyo tugiye kuvugaho, tugiye kuvuga kuri iyi ngi bita gainbot. Iyi gainbot ni Avive GAIN AIRDROP. Dumezo. Subscribe. Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Dumezo YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo. Ni telefone mfite mu biganza byanjye. Ibiganiro byacu byibanda kuri cryptocurrency ariko cyane cyane ku nziriza arizo zose wakoreramo amafaranga kuri internet ukoresheje telefone yawe. Uyu munsi rero nkaba ngiye kubabwira kuri mining. Hari ikintu tutarebye neza cyangwa se hari ikintu twirengagije nyuma yuko nsubiyemo neza nkashaka amakuru naje gusanga kuza muri Avive ukajya ku mininga Avive Relaunch airdrop ari sawa cyane. Dore impamvu ari sawa nibyo ngiye kukwereka kano kanya. Niba wowe warakoze Avive simbizi, niba utaramayininza Avive nabyo simbizi, ariko ku muntu usanzwe utunze Avive cyangwa se ku muntu wakurikiye amakuru cyangwa se ku muntu warebye ku Twitter agiye atandukanye mwabonye Avive iyi Relaunch yayo yazanye. But Avive airdrop Relaunch, hano haranditse ngo Avive GAIN AIRDROP Relaunch. Avive GAIN AIRDROP Relaunch rero iyo bavuze ngo AIRDROP Relaunch bakazana maka kantu kari launch, ni nko kuvuga ngo Avive GAIN yongeye kuronchinga indi AIRDROP. Ni kuvuga ngo Avive yazanye indi AIRDROP ya Relaunch nyine AIRDROP GAIN. Iyi AIRDROP GAIN rero niyo tugiye ku mininga twese, ni AIRDROP ibera muri Telegram. Hari abantu benshi bayirengagije ariko hari nabandi batamayininze Avive, hari nabamayininze Avive ibaha amafaranga make. Ni kuvuga ngo muri Avive app, muri Avive app reka twongeye tubisubiremo, iteye nka Satoshi app kuko igendeza no dushinga twinshi tugiye dutandukanye. Ku muntu wamayininze Avive hari ababikuye amafaranga menshi, nanjye ndimo kubamayininze Avive. Hari abandi batabikuye wenda hari nawe urimo simbizi, hari nabandi babikuye duke wenda nawe ahangaha wenda urimo simbizi. Hanyuma rero hano muri Avive GAIN niho tugiye kumayiningira. Andi niba uri muri Avive app yawe uraza gukanda kuri Avive GAIN AIRDROP Relaunch aho wayisanga hose, numara kwikandaho barita baguhereza utu tuntu. Impamvu ngiye kuyimayininga yari yaraje mu minsi yashize nta gatege nashyizemo, ariko ugomba gushyiramo agatege kugira ngo naye ngaya nayo uyabikuze kandi niyo azaba ari menshi kuruta ariya ya Avive. Dore impamvu ngiye kuyimayininga. Cunga neza reka tubanze tuyimayiningire hamwe. Niba uri mushyashya hano, niba utunze Avive, niba utayitunze, iyi ngiyi wemere kuyimayininga waba usanzwe utunze Avive cyangwa se udatunze Avive ukamayininga GAIN yonyine cyangwa se ukabutunze Avive ukongeraho GAIN. Iyi GAIN wayimayininga, wamayininga GAIN, wamayininga Avive gusa. Ni ukuvuga ngo hano harimo Avive vice GAIN ngira ngo uri kubibona aka kamenyetso ka X bishatse kuvuga ngo Avive hamwe na GAIN cyangwa se Avive vice GAIN cyangwa se Avive ifatanyije na GAIN. Ibi ngibi rero cyangwa se Avive yunze ubumwe na GAIN. Iyi GAIN rero ni coin, ni Avive ikaba ari coin. Iki ni igiceri bita GAIN, ni iyi ngiyi ni igiceri bita Avive. Byose ni amafaranga. Muri GAIN rero bakaba batuzaniye amafaranga mashyashya. Kuba bigizemo serie mwarakoze, kuba tarabigize serie uyu niwe mwanya ubonye. Ukimara gukanda kuri GAIN cyangwa se ukimara gukanda kuri link uri busange muri video description, urahita ukomeza aha ngaha handitse go. Ni ukuvuga ngo hejuru haba handitse ngo wowe ubwawe wamaze ubwo nitwebwe dusanzwe tumayininga, wowe ubwawe you already registered your mining in Avive app. Ni ukuvuga ngo wowe ubwawe wamaze gukora account muri mining ya Avive app, ahubwo ngo go to GAIN TG bot, jya kuri GAIN Telegram bot to claim your free reward. Nurangiza wakire free reward zawe utukanda hano handitse go. Wamara gukanda kuri iyo go ugategeza akanya bikahita byikaraga. Subscribe kakujyana kuri Telegram. Aha ngaha nkwibutse ko ugomba kuba ufite Telegram ya nyayo, apana Telegram X. Telegram ya nyayo ukora kuri Play Store, apana indi Telegram iteri Telegram official Telegram, noti Telegram X cyangwa se Telegram n'izindi, ahubwo Telegram ya Telegram ukuye kuri Play Store. Utukanda hano handitse play ugatangira nk'ibisanzwe, bategereza network ko ziza
ukatuza hanga handitse iki giceri nyine uka nkibisanzwe ukakanda ngewe ngumu ndatangiye ugakanda hizi ngizi mpaka 1500 zishize. Yes, ingi ni tap tap akanga kimpamvu nkakwibukije no kugira ngo uze uzazukorere kuko izi ngizi nazo zirimo gift cyangwa zizi zirimo amahirwe menshi. Yes, itap tap rero ya Avive Gain ntitukayicikwe kubera ko nakoze ubushakashatsi ndeba ama YouTube ndeba ama Telegram bot ndeba utuntu twenshi tujye dutandukanye nsanga iyi Telegram bot iri muri top 5 zabayeho zibihe byose bivuze ngo izatanze amafaranga ni star yatanga iyi ngi niyo iri serious igezweho iyi ngi yo kuri Gain. Iyi Gain rero buri muntu wese waba waramayininze Avive waba utaramayininze Avive ugomba gukanda tap tap kugira ngo ubashe kuzitunga. Reka dukomeze. Nukuvuga ngo kumayininga iyi Gain biroroshye kandi biroroshye cyane kuko ukanda hano inshuro nyinshi zishoboka ni 1500 wamara kuzuzuza ukatukanda hano cream. Iyo ukanze ukarambirwa urarekera ugakanda hano cream ibyo ubashije nibyo mayininga ibyo utabashije ukabireka kwa kanda 1500 rero iyo hashize igihe runaka bivaho urabona ko nsiganye amasaha 3:55 ningahe buri nyuma y'amasaha ne bivaho bikongera bigatangira bundi bushyashya ukongera ukagaruka nyuma y'amasaha ne ukakanda inshuro 1500 kuba bishoboye kuba tabishoboye wakanda inshuro ushaka urabona ko maze kwakanda 1470 1480 cyageze 1490 1500 biruzuye urabona ko bise bihagarara nkiri kwakanda byahagaze ndatanze nkande cream nimara gukanda cream tayari ubwo mining yanjye uyu munsi nikoze neza hano ndahita nkanda. Okay, barambwe ngo congratulations we've successfully claimed your rewards, keep tapping and inviting friends to earn more ibintu nkibyo ngibyo urakeepinga inviting na tapping to earn even more kugira ngo ukorere menshi no gukanda hano inshuro nyinshi urabona ko uyu munsi byo nahakanze pe bishoboka ndaza hano hagati ndaza kugaruka nyuma yaya masaha ashize buri nyuma y'amasaha ne urazwa kandi inshuro 1500 kubishoboye utabishoboye ukandi inshuro ushoboye ikindi kintu ugomba gukora no gutumira abantu ikindi ukora no kwinjira muri ibi ngibi byabo. Yes, eka nkubu ngubu tuze dukande hano ngo invite friends urazuka kanda hano ugatumira abantu ukoraho rimwe gusa wamara kwakoraho ugakanda hangaha wenda hambere ugakanda send ukohereza iyi link niyo tufata iyi link bari yawe kuko uyikora copy ukajyohereza mugenzi wawe iyo akwinjiriyeho nibwo bagenda baguha bonus arizo zaziriya tubonye bonus bagenda baguha reka duse n'abasubira inyuma Dumezo subscribe kuri Avive Gain bot ya message. I message rero ushaka hano uyibika kugira ngo buruko ushaka kujya kumayininga ugiyikandaho nk'ibisanzwe ukayikandaho ubundi kati kugeza kuri ya bot nk'ibisanzwe uyikandaho ikakugeza kuri ya bot yawe ibaraka ngaka kanyuma uhanga hambere yanditse ngo play now urategeza neto akazamara kuza bakata bakugeza ha handi. Yes, buruko utumi umuntu ahangaha baguha ibi bihumbi by'amaboti waba following hano bakaguha ibi wa Avive airdrop bakaguha biriya buri kimwe cyose hari ibyo bagenda baguha nk'ubu ngubu reka tuze twite tuba followinga kugira ngo baduhe biriya igihumbi ukandaho ugategereza akanya gato ukazana ukikandira flow wamara kukanda flow ugategereza ugasubira inyuma hahandi ahangaha warangiza ukazana ahangaha ibindi biba bakubwira byose urabikora ahangaho ushobora gushyiramo ibijyanye na wallet yawe ukoresheje amatoni cyangwa ukoresheje amaavivu amaavivu baba bayafite ni menshi ni benshi amatoni baba bayafite ni menshi ibingibi by'ama wallet no kwishyura toni na avivu nzabibasobanurira igihe n'icyo bakenda kwegereza ku batarabikoze babikoze nisawa abatarabibakoze nzabasobanura hanyuma rero usubiye inyuma ugikanda kuri link barakubwira ngo play ugende nyine uyatsindire cyangwa se uba following kuri Twitter ari byo bya bindi twakoze ushobora gukanda ukaza open Twitter wagize ukaba following niba utaraba followinze ikindi gikurikiyeho ni join community community yayo nayo urayijoininga kugira ngo bagende baguha ama bonus nk'ubu ngo urabona ko ijoininze nyirimo kugira ngo uri kubibona ko nyirimo hanyuma na Gain channel iyo ngiyo ya nyuma ako kanyuma na channel nabyo urabijoininga ku kimwe cyose kikaba kimeze neza kirarangiye hano hejuru handitse ngo verify Avive assets ibingibi byose ugenda ubikora ariko iby'ingenzi ku verifying Avive assets rero ni ibyo byo kwishyura yama Avive cyangwa se ama tone kugira ngo bakuverify ingire ibingibi byose nzagenda mbibereka uko iminsi izagenda ishira
mbese uko ibihe byo kubikuza bizagenda byegereza cyangwa se uko bizagenda bibitegeko kurusha ibindi. Hanyuma rero tutuntu twose ukagenda udukanda nkanga handitse ngo power up, ngo kugira ngo ubashe kumininga byinshi ugatukanda nko kuri flash up ugategereza bakakwereka handitse free ukahakanda utungu tigi dukora bagenda baguhereza bakongerera udukoyini cyangwa se kumininga byihuse. Yes, ahangaha urakomeza ukakanda urabona ko asigaho rimwe kuri gatatu urakomeza ukakanda kugeza igihe bakubwira ngo aka kajambo bakakaguha ukamenya ko byarangiye ukategereza cyangwa se ukazongera kugaruka niba hari ikindi bazanyeho n'utungu tutundi twose twanditseho furi ugenda dukora ubundi ukagitegereza bagenda batuma ibyawe bimayiningwa cyane utu twese tugiye twandikaho furi ugenda dukora ko kurumva nta n'ikintu baba bari kugusaba nta nubwo baba bari kuguca amafaranga. Anga handitse task naho urahakanda utuntu twose ukadukora tukarangira urabona ko nk'ibi ngibi wenda ibi byose ugenda ubikora aho ngaho handitse task ukaza nk'ubu ukajoininga wamara kuba joininga ukaza ugakanda check Dumezo subscribe andi ari handitse task ukaza ugakanda check kugira ngo baguhe igihumbi wamara gukora check ugwa babibonye kuko banavivuye ukaza nakanaka ka kabiri ugakoraho ukajya kuba joininga wamara kuba joininga ugakanda check ugo nabyo babivivuye babibonye ukaza kuri x yabo ukaba followinga wamara kuba followinga join nyine ukaba followinga wabirangiza byose ugakanda check yuko kubinga bitwabikoze mu kanya kashize you did not complete the task niba kubwiye ngo ntago wakoze task ubwo nyine ibitaciyemo neza utusubirayo ukajya kuri join kabana ko naba followinze ahubwo batabibonye hari akabazo kaba kajemo uraba followingura wangize ukongera ukaba followinga ukongera ugasubira inyuma ukaza ugakora check bakazivura urabona ko bahise bavivura ukaza hano muri avive naho uga joininga ugakora follow urabona ko naba followinze ugasubira inyuma ugakora check naho bakavivura urabona ko tutuntu twose ko ari bishoboka byose bakatuvivura. Yes, iyo batuvivuye rero ubuhagaze bwuma ubuhagaze neza cyane aka ngaka kajwe na vivu twose ngiye kudukora batuvivure njya ngo uko babikora mwabibonye. Hanyuma rero aka kantu ka hanga ko gutumira abantu batatu nawe kugira ngo bakavivure nabwo ushaka abantu batatu tumira ubundi ugakora check iyo basanze utabatumiye barabyanga basanga wabatumiye bakabikunda hanyuma washaka kubatumira ukadukanda kuri join akata guhereza ka link kawe ariko ka kandi nakweretse ubundi ukabatumira none utumiye umuntu baguha 5% byayo yinjije niba yinjije nka coin wenda 100 baguha 5. Yes, nibyo ngibyo nicyo bisobanuye niba yinjije nka coin wenda 1000 bakagwamo nka 50 nibyo ngibyo gutumira ukanda iyi copy cyangwa se ugakanda invite iyi copy link niyo ibari yawe woherereza abantu kugira ngo bakwinjirireho hanyuma warangiza ukatuza kuri task ututuntu twose task utungu tu twose tukaba tuvivuye iyo twose tuvivuye ubwo babikoze neza njye urabura ko ako mbura gukora raka ngaka ntaravivura ko gutumira abantu aka kanyuma nibura batatu babahagije kugira ngo bashe gutsindira izi ngizi hanyuma rero buruko utumire rero umuntu niko ubasha kumayininga byinshi kuba basha gutumira buruko utumiye umuntu niko ubasha kumayininga byinshi kuko baguha 5% by'ibyo yinjije bakanaguha izi bonus zindi bagenda berekana ku muntu watumiye abantu izi bonus niyo utumiye abantu bagenda baziguha urumva ko gutumira abantu aribwo bagenda baguha byinshi kurushaho. Yes, buri muntu wese rero agomba kwinjiramo hanyuma rero haba nzakubwira amakuru yayo ya buri munsi gutapinga bya buri munsi nkaba ngena nkuhereza namakuru mashasha kuri mining hanyuma ubwo tuzaba tugiye kubikuza buri kimwe cyose ngiye urabizi yo ninjiye kuri mining nyizirikaho kugeza igihe tuzabikuriza wari kumwe na Dumezo naho utaha ciao ciao Dumezo.